ubundi mu byukuri muri logique y'abantu bakumva ko ibintu by'amasengesho ari ibanga ariko niba umuntu akumbuye ibihe nk'ibi nawe nubona iki cyigisho ushaka kwicara iwawe ukicara natwe muri aka gakeka ni iki byigishije aba niba abantu barasengaga ishuro nyinshi ayamagara abandi ngo babe mwiteraniro none bakaba bageze mu byo batajya mwiteraniro ni igiki bibigishije ni igiki ibyigishije aba ese none habonetse okazi andi mahirwe yo kongera abantu bakajya mu cyumba cy'amasengesho abantu bakizwa abantu basenga abantu bakongera bakabana n'Imana icyo nshaka kibazo ije kwanga umuntu wese ufite amaso areba akagira n'amatwi yumva ni igice ibihe duciyemo bimwigishije byaba mu gushaka Imana nangwa byaba mu by'ubuzima bw'iminsi yose ni igice bimwigishije Zaburi nshya Icyambuka nyikorera amaganya yanjye yose Yesu gaturiza Uwiteka amenya yuko ibyanjye byose ubitegekesha ubugwa neza n'ubwenge Amenya yuko ibyanjye byose ubitegekesha ubugwa neza n'ubwenge burutaho Ishini nyibiri bumeho gahagari ku mutima mwami gize bizera Amanyarorera rwose kwishingikiriza ku by'isi n'ubwenzira wenyine Amanyarorera rwose kwishingikiriza ku by'isi nta kwizera wenyine Nabuzwa n'iki kuyisaba Ajyanye isunga nkayikoreza Ayo maganya yose Gahumurizwa no kumenya Yuko ndatugaburira inyoni azayumvira Bye.
Nsarire Mboneze Nurorere Kwiringira Kujesi Jiyuzagerayo Zagerayo kumuso nao Murwanyi we jomirana we Ansubiza itondati Oruru gambaru zashira Bumamu Moya we kuzabo nibiyembogiza nidutabaruka kuzabo nibiyembogiza nidutabaruka lachawa zivyaremye byose bisu Vichariki Isi Yachiza Ujira Hazini Wona Umenyito Vimenyezo Vigaraga Saku Zape Kanija Remuko Vigara Jitezi icyo si cyo nchaka kuvuga muri kano kanya eh
kunumva ndi mu mwuka w'amasengesho yego yego kwa no gusenga kubera gahinda kenshi ngize mu mutima twicaye hano hari hadi imvugo abarokore twe tuyizeranyeho yego kuko hari igihe ku rugo rw'umurozi ukumva ibigini bye cyangwa ibidayimoni bye birimo rwagukuru yego yego ibi bitumye icyo kigeranyo cinjemo kuko numvishe ko hari n'igihe ugera mu rugo rw'umukozi w'Imana ukumva umwuka w'Imana ubagaragukurura yego kandi ibi bantu tubivuga hari iyo abantu batabyumva bagabango ni ibintu byo gukabya ariko abantu bibuke ko na Sawuli yageze i Beteli afite inkota agiye kwica Dawidi yego yahagera umwuka w'Imana uraho ntabwo abantu batajya batekereza ko umwuka w'Imana bahanda yego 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 ariko umwuka w'Imana bahanda bigakunda ukahagera yego ukabifiringa kumwuka w'Imana araho hano ibintu byabaye kuri Mose yego akigira ahantu Imana yamubwira ngo no ahantu nahera kandi hari ku gasozi ntabwo hari mu nzu yego ibi numvishe ntawura kubivuga ko ndabizi neza ko ibi bintu byacu byo gufashwa bibaye ngombwa ko tubisangiza n'abandi bantu bakurikiza aho n'icyo muri kano kanya yego ndumva umutima wanjye ugize agahinda yego kandi ntabwo naje hano mu by'ukuri nje yego kwaje kujya ngo gufatanye nawe kwishimira amasengesho twatuje gusenga ibi bintu byiza Imana yakoze ko tugeze mu rugo rwa Danieli ariko umutima wanjye wuzuye agahinda kenshi ubwo twaririmbaga izi ndirimbo yego ikibazo gikomeye kiravuga ngo kuki tutita ku mateka y'Imana yego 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 turirimbye numvaga mfite ubwoba bwinshi nkuko abantu babibona n'abantu turi hisanzuye ntabwo kurya byumba bya kera twajyagamo tukabyina tugacinya kadiho nibwo numvise ikintu kimeze nk'inkota kinkubita mutima numva mutima urambeshe ngo ese ni kangahe nababwiye ngo nimusenge mu gifite uburyo bwo gusenga mwisanzuye cyagiye twajyaga mu byumba tukavuza induru tukibuka muntu yemererwa kujya ku musozi asenga icyo gihe Imana tubaye ngo nitwivomera amazi adutuma mu gihe cyo kugotwa hanyuma ya myumvire y'abarokore batajya babasha gusobanukirwa imvugo y'Imana mu buhanuzi yego byatumye kandi ibi bintu byamfashe rega hanini ndi mu nzira nza yego kuko ndi mu nzira nza nibwo numvisha umwuka nyemeza gutegura ikigisho kigisha abantu buhanuzi yego kuko abantu ntabwo bazi imvugo y'Imana Imana iravuga ibintu abantu bakumva ibindi yego yavuga ibintu abantu bakumva ibindi bya bindi Imana yabwiye bikabasohoraho bakaba ari bwo babimenya nyamara bakaba babimenya mbere bitarasohora kugira ngo babyirinde yego rero nigarukiye kubimbaho nicaye aha nibajije ngo icyo kibazo kirangoye mu mutima nyuma ngo nababwiye ngo nimusenge abantu nibavome bukibishobora yego abantu ntibasenga ibyumba bigifunguye abantu bakemererwa gusenga iwanjye nagira icyumba niwe ukakigira kusengero haba ibyumba bitarangira abantu banga gusenga Imana ubutayu bufunguye umuntu wese ajya hashaka nta kibazo abantu twanga guprofita amahiro yego ndagira reka mvuge iki ntago byanza nyibi igihe kimwe nicaye mu rusengero rwo mu Ruvumera ni muri ADEPERI Gahogo yego ni umudugudu umwe muri paruwasi ya Gahogo yego ibintu ko atari byo byanzanye hano icyo gihe ndababaye kuba mbyibutse ubu ugomba kubyibukira hano twicaye aha twicaye nicaye ubundi mu materaniro hose ntabwo njya nicara ku ntebe itari iya mbere niyo nakererewe nicara kwa kabiri kuko iyo nticaye aho ntabwo mfashwa kuko mfashwa no kubona ibyiza byose byo mu rusengero mbibona neza yego nicaye ku ruhimbi hafi y'uruhimbi ku ntebe ya mbere hanyuma ntwarwa mwiyerekwa kandi nicaranye n'abandi bantu ibyo ninjye wibonye nyine kuko nta wundi muntu wigeze umbwira ko yabibonye nagiye kubona mbona ku ruhimbi ahantu hicaraga korari ariko icyo gihe nta korari yari yicaye hari mu cyumba cy'amasengesho yego cyahabaga ku wa kane noneho mbona imbere yanjye haje ikintu kimeze nka projecteur video projecteur kuno ubona filime iri kuru donc byabaye nka filime ndi kureba ngiye ubusanzwe nabonye ingabo nyinshi ziteguriye urugamba zifite ibikoresho byose bishoboka nyine ibi mbivuga ubyumve nka filime nabonye kandi ndi mu rusengero yego mbibona njyenyine yego iyo filime igitangira nabanje kukwerekwa ingabo nyinshi zifite mu gikoresho cyose pe kinambara yego nonza kubona nabo bari bagiye kurwana
ariko mbona ni ingabo zidakomeye ikuntu zinananutse ukuntu za feke mbese ukuntu njyewe rero muri njye mpitandira za ngabo z'ibisore zifite n'ibikoresho byose bya gisirikare numva niho njyewe niyo kipe yanjye simbizi niyumvishemo gucyo nk'iyo ariyo kipe yanjye yego abo basirikare bari bafite buri gikoresho cyose cyabereka ku rugamba bari buruneshe yego hanyuma nyiri kwitegereza ibyo hahita hahagarara umugabo uwo mugabo si bwa rugamba mbere mubonye mu mayerekwa ameze gutyo nisanzwe mubona mu mayerekwa menshi ajya buri munsi niyo mpamvu nayifashe nk'ahari ibintu Imana imbwiye kuko n'usanzwe n'ubwo buryo yasanzwe imbwiye yari umugabo mwiza ntabasobanurira afite imisatsi yera mu buryo ntabasobanura bino abanyarwanda bita nk'imizi uriyeta imisatsi yera ukuntu arampamagara amenya ngo pamfi ndashaka witegereze wite ku bantu ku giciro bine birimo hano numva bya bintu biri seriye ariko muri nyo hazamo gufana ikipe yacu yabo basirikare nyine numva ni ikipe ikomeye yambwiye kwita ya ku mugaba w'ingabo ko uri komandinze izo ngabo uri umugabo mwiza cyane ubona ko ashoboye ukuntu rwose aramya ngo nibyo byiciro bine rubwite urita kuyoboye izi ngabo wite ku bantu barafite zino mbunda za marotsiye yego ni bino bibunda barashisha bateretse hasi anambwira kwita ku wundi muntu ufite radiyo anambwira kwita ku wundi muntu wari ufite imbunda zino mbunda z'amasheni yego mu by'ukuri byari ibyiciro bitanu ariko yambwiye kwita cyane kuri ibyo bine yego mbona urugamba ruraremye kuko za ngabo bari bagiye kurwana nazo nabonaga ari za feki nyine tubite tuzitsinda njye nyine n'ikipe mfana yego twageze ku rugamba ibintu birahinduka ibintu bihindutse mbona umugaba w'ingabo wazazi ndi tugiye kurwana cyangwa ikipe yanjye igiye kurwana nazo iyo ndi gufana aravuze ngo abandi bose mubihorere yego murasa uriya muntu ufite iriya mbunda yamurotsiye yego aba ariho mumurasa ingabo ze zose reka byite haduyi nibyo byumvikane haduyi zifa abandi ntizabita turabona ngo turabanza turasa uriya ufite imbunda yamurotsiye yego bose barimo berekeza barahasa mpaka bamurashe kandi ikintu cyanangaje muri urwo rugamba umuntu wapfaga yapfanaga n'igikoresho cye yego ticyongeraga gukora yego ntabwo nibuze ngewe ndi bugende ngo mpite ngifata oya ngo niba apfuye nanjye akicara apfuye n'igikoresho barajyanaga yego noneho bararasa wa muntu ufite imbunda yamurutsiye baramurasa n'imbunda irahagarara gukora urugamba rushobora kuba rubi kuko noneho batangiye kubegera iriya mbunda yamurutsiye irasa kure yarabasunikaga yatumaga bategerana yego kandi irasa rimwe ikica benshi yego hanyuma ikindi cyakurikiyeho gikomeye wa mugaba w'ingabo yese abwira wa muntu ufite radiyo yego anabwira ba bandi bandi nyine abo abasirikare base abongeramo akabara agati murahe mukomeze mwe mwitinye mwigira ikibazo ahita abwira wa muntu ufite radiyo tabaza kuri hedikota batwoherereze abandi izindi ntwaro kuko yamurutsiye igize ikibazo mu gihe akiri muri ibyo uyoboye ingabo za haduye atabwa ati mwebwe ni murase ufite radiyo mu gihe wari ufite radiyo ari guhamagara kuri hedikota ngo wongere izindi ngabo ba bande bari we bagira tageti bararasa mpaka nawe apfana na radiyo yego umurongo wavuyeho umurongo wo kubahuza noneho ariko umugabo w'ingabo kuko arakibarimo abatera morale n'abandi bagira ibyiringiro yego bararwana noneho umugabo w'ingabo wahaduye ahita bati noneho ni murasuri ufite iriya mbunda ya mashini gani yego kuko yarasaga abantu benshi icyarimwe yego aba ari we bagira tageti yego barasa umuntu ufite imbunda ya mashini gani bararasa mpaka nawe bamurashe yego arapfa kandi ugapfanaga n'imbunda ye yego umugabo w'ingabo none tubwo ati wowe mwigira ikibazo mwe mukoresha imbunda zanyu nk'imyitozo mwakoze n'ibiki nyine abashyiramo murare birakunda bongera kugira motivasiyo bakomeza urugamba haduhita tubwo ati noneho umugaba w'ingabo ntabwo ariwe mugira tageti yego bararasa wa mugaba w'ingabo abagerageza kumwitangira biranga ariko birangira umugaba w'ingabo apfuye yego uzi icyakurikiyeho buri musirikare wese afashe imbunda yariruka yego
ikipe yacu iratsindwa. Narababaye ngagahinda kuko ntago byumvikana ko ikipe yacu yatsinzwe kandi ifite buri gikoresho cyose gishoboka ikindi warabwo w'ibisore ubona ko ari wa muntu wije yambye. Yego. Turi kurwana n'abantu ba feke barango barako batanarya rwose ubona bana baciriritse. Ariko ikibazo muri target yose bageragaho. Yego. Bayigeragaho. Yego. Muri target yose biyaga bayigeragaho. Wa mugabo filimi itisa nkirangiye wa mugabo aragaruka. Aramba ngo ibi wabibonye nti nabibonye. Yego. Arambwira ngo ibi nibyo bibaye mu itorero. Yego. Kandi ibintu babwira aci giye kinini kuko ndumva ariko muri ndangije aransobanura arambwira ngo aba bantu uyu muntu ufite imbunda amorotsi. Niba abanyamasengesho bamwe b'umwuga. Yego. Bamwe ajya gusengera ibiryo Imana gatumira ngo ho yabyihorere. Nge ndusengera itorero irukanka. Ibiryo akabita kumeza gatayuka. Yego. Kubita itatu cyangwa ine. Yego. Kuko abo ngabo ntibaba bakikoresha bakoreshwa n'Imana. Yego. Bakumiraga ikibi kitarinjira mu itorero. Yego. Bakabikumirira kure cyane. Yego. Niba bambere Satani abanje kugera target. Yego. Kuko nje kubwiriza hano ra. Kandi ntari cyo cyanzanye. Oya tukomeza. Nangahinda mfite mu mutima akatumye mvuga ibi. Mm-hmm. Arangije aravuga ngo aba banyamasengesho b'abanyamwuga Satani nibo bambere agiye guheraho yica kugira ngo bimworohere kwinjira mu itorero. Aba ni babandi ibibi bitaraza bamwe bakunda ibi mvuga umupasteri nkurikiye araza kubyibuka n'abantu bakuze mu itorero baraza kubyibuka. Ni babandi Imana yajya kubwira ngo genda ubwire umuyobozi w'itorero ko mu cyumweru gitaha agiye kuzaba ikintu kimeze gutya cyangwa se mu buyobozi bw'itorero hawe ushaka kwavutsemo nk'igikitse yagiye kuvutsemo utuntu bagiraga ihishurirwa ry'ikibi kitaragera mu itorero bakakirwanyiriza hanze y'itorero. Yego. Nibo bamwe Satani agira target. Arambwira ngo abagize target mu buhe buryo rero azabagusha gute azareba kubwira ati wowe urumwe muri abo banyamasengesho bamwe b'umwuga nuko ijambo ryakoresheje b'abanyamasengesho b'umwuga atari abantu batera ibiraka. Yego. Kuko ari abantu batera ibiraka basengeshwa n'ibigeragezo barimo igihe kizarangira bya bigeragezo bizashira n'ishaka zamara imyaka itanu azaba umunyamasengesho mwiza w'imyaka itanu ariko nibishira kuko ari umunyabiraka. Yego. Azikomeza ibyo umunyamasengesho azabivamo ariko ari abantu b'abanyamasengesho b'umwuga ari bwo buzima bwabo bwose. Yego. Nk'ubu bwacu. Yego. Hanyuma uyu munyamasengesho Satani azamubwira target gute. Yego. Azakureba avuga ati nkurikije nta kindi kuko ntiwagwa mu cyacu usambanye warananiye ntuzanywa inzoga ntuzanacinya umugore wawe ibyo ntibizakunda. Reka nkubita akazi keza. Yego. Wakurebe wihangane n'umwene data. Ntakibazo. Bareka nitange urugero kuko njye kumenya kitari cyiza. Nta bundi buryo nakora kugira ngo nshobore pamfire. Yego. Reka nitange urugero kugira ngo ntagire uwo nkomeretse. Yego. Pamfire kwa ngo nzamushobore kuko atasambana kuko atakwiba kuko atanywa inzoga kuko atagira gute. Reka mukubita akazi keza. Amashuri yanjye atandatu ya primaire. Yego. Agahita ahubura umuntu hirya akaza akambwira ati pamfire umukozi w'Imana rwose kuko uri uwo kwizerwa ndumva umwuka mpata kuguha akazi kandi ndumva nzajya nguhemba nk'ibihumbi nk'ijana na mirongo itanu. Yego. Pamfire warahondaguwe wize amashuri atandatu nta byiringiro ibihumbi ijana na mirongo itanu bihembwa aba lisansiye. Yego. Hayita mvuga nti yari yarabitubwiye ko izadutabara muri uyu murimo. Yego. Wa mupamfire ubonye akazi katamukwiriye kubera urwego ruhambaye ntazi ko ategewemo ubugingo bwe ntazi ko ategwe kugira ngo umurimo w'Imana akora guhita upfa. Yego. Akamera nka cya gikona njya nkunda kubwira abana umuntu wize ntazajye mu ijuru Imana izamukubita nka kabiri. Yego. Kuko umuntu wize umwandiko wa Bakame n'Icyiyoni. Yego. Warawize ngo amapfa yarateye bakamira sonza amaze yuko ibyo gusohoka iti mu kinyaga amafite mahoko nakwe nkazanye umunani reka ngende ngo yaragiye yaragiye ngo ageze mu nzira ngo yunamye ngo akamera yicaye musi y'igiti ngo kubera n'inzara afatwa n'umunaniro arebye hejuru abona Icyiyoni irimo iratamira umunofa ngo mutari umunofa sinzi rero mutari umunofa niba ari umunofa w'umutari simbizi ni hafi aho arabatereka mpende ubwenge Icyiyoni amaso Icyiyoni urakoma neza none se ubwiza urasa na biki ngo ikindi cy'igipfu kirasama kiravuga ya nyamiragwa bakamisamira hejuru avuga ati Icyiyoni wimena umutwe gafuta mbyiniwe wa gisambo kuko Icyiyoni ngo ahise yishima kubera ko bayirasa ibigwi ihita ivuga uti ya uburanga mbuhanye ni hoho uko akavuze ibyo umutaruragwa
ya nyama nyine itiva mu kanwa yikubita hasi bakamira imira nicyo yashakaga ibi mbivuze kugira ngo mwumve ukuntu bihuye n'urupfu rwa abanyamasengesho yego Pamphile ntazi kategewe ubugingo ntazi akazi karakaje kumuvana mu byimbo byo gusenga azakajyamo akamuhembe 150 nibyo koko gashaka kuzati muri bazo byo mu rugo ariko bazagwa kondisha kubenga Pamphile atangira saa moya za mugitondo yego uzajya ukorigeze saa 3 saa 4 yego cyangwa se ne badakabye gutyo da bakubire kuzajya ukavamo saa 11 hanyuma igihe kimwe kabe kenshi ukavemo saa 2 bagutegere moto yego uzajya ako ugo buzima nubwo bamicyumwe rukimwe uzatangira kugira wicara usinzira aho wicaye hose kubera umunaniro yego ya stress wateraga satani yo guhura usenga izabicitse yego ntago sarunjya kumutera stress kuko satani ntawe saba amafaranga ntajya kuguza muri banki ngazahomba oya n'intwaro ntawe azisaba ntawe azigura yego satani yaguha ibintu byose ariko agafata ubugingo bwawe yego Sitana kwa ati Daniel ndakuwa amafaranga y'izino nzu. Nta kintu sitana homye. Yego. Niba afite imprimante ya imprimante ntabwo nzu ukuntu abikora. Ari ku bwinshi bw'amafaranga gusa sitana yaguha. Ari gutwara ubugingo bwawe nta kintu mutwaye. Yego. Wa mupamfirira w'umunyamasengesho w'umwuga ikindi umuntu abibinyubukije ikindi gihe kimwe turi gusenga nakiye kwerekwa mbona kwa mu cyumba cy'amasengesho nka gutya cyikuru mbona igitoki. Cyiza cyane cyakamara kiryoshye cyakirimo n'amazi akuzura kanwa. Cyikono munakija mu bantu benshi ariko ntago ryari muri cyo nyine ryari mu bantu benshi bona kirimo kirasirikira mu bantu noneho ariko gikora ku buryo nta muntu uri bukirije icyo gukora kigakora ku buryo wamera nk'ugiye kukirya nagiye kubona mbona abantu benshi babyiza bagize amerwe kukirya bashatse kukirya noneho kuko kitakwegeraga nyine cyarazaga kikagera nko kuri no ngoma noneho ukarambura akaboko gutya ngo ugiye kukirya ukabona kigiye hirya gato ikintu ikose nabonye byakomeye ryabaye muri iryo yerekwa nini umuntu yarambuye akaboko gutya agiye kurya akinoshaho gatyo aragisharura nyine noneho umuneke kwa koroshye uyirirwara gutya uratonyuka ugasigara hano mu kanwa hano mu nzara ugahita urigata uwo muntu anoshejeho gutya kuri uwo muneke uhita umucika agiye kufata ariko arawunoje ariko aseho ya papa noneho si ugushika nyine amapara afite ariyongera yewe yata umutwe ati ubona ibi byose hanyuma ikintu cyaje kumbabaza kuri ako kantu ni iki aha mbanza ibintu bibiri kuko ndi gushaka gusobanura kimwe ni amayerekwa abiri atandukanye mbanza uwo muntu yajyaga gusingira cya gitoki ngo arumeho nk'umugore akamubaza yajya kongera agiye kugishyikira umwana akamubaza kuko ngo yajyaga gufata kuri ka gatoki umwana agakurura uyu mwana donc hari nibyo donc hari bezwe z'umwana zise zimuhamagara hari bezwe z'uko umugore amushaka akabwiye kuko ikosa ryabaye yashotoyeho n'urwara ararigata yumva uburyo bwaryo nta n'ikintu wakora ngo umuvane mu buryo bw'uwo muneke ariko ntateze kuzahurya icyo ni kimwe yego icyo bikora zahora umuteye irari yego yego uzahora umuteye irari hanyuma rero tugaruka kuri za nzozi nguko uko wa munyamasengesho twa Pamphile azagushwa n'ibihendo satana amushyizeho kugira ngo amuvane mu byimbo byo gusenga ajye mu bindi yego imana ntizamura kumara kutacumuye niho benshi bazagwira ni ya target ya mbere yego aba kabiri bagizwe target ni wa mugabo ufite radio ufite radio imana irambwira ngo aba ni babinginzi bamwe noneho bari babereyeho kugira ngo babwire umwami byaryo umwe wa muri byaryo ngo nyamara bera baryo bahora bari maso babwire umwami byaryo ngo azarirengere icyana cyo n'ikindi cyicuro ntari nzi ko imana izi gutandukanya abanyamasengesho n'abingenzi twe tubafata nk'ikintu kimwe ariko abanyamasengesho imana ibafata nk'abarinzi yego ibafata nk'abarinzi abandi ikabafata nk'abatanga message nk'abahuza nk'abahuza abantu n'imana yego aba bantu nibo bahoraga baririra ibizira bikorerwa hera bo nta kintu babikora ntibabikumira yego ariko bo bahora batanga raporo y'ibyo babwira umwami ijyanye ngo azarirengere nibo bagize kutagete ba kabiri nibo bari bafite radiyo yego aba nabo
bitewe na stress bashirwaho nabandi donc bitewe n'impamvu runaka nabo bagizwa target yego byo gusenga barabireka yego hasigara ikibazo cya wa muntu ufite imbunda ya machine gun imana irambira ngo aba nabavuga ubutumwa bamwe bafite ijambo ry'Imana umuhagarara mu iteraniro akavuga ijambo rimwe nkuko imbunda machine gun itunga rimwe mu masegonda runaka ikabisha abantu bangana gutyo ni nako nawe ahagarara mu iteraniro yavuga yego abanyabyaha ibihumbi n'ibihumbi bakakubita asaba ati tubonye Imana n'abadayimoni akatuvamo nibo Satani ageze kugira tagete bakabiri bagatatu rero twiciye hano turi gusenga nibwo numvishe umutima wanjye umbwira ngo hari amahirwe nabahaye abantu ntibayakoresha mwari mufite amahirwe yo kurara mu byumba hirya no hino musenga uyu munsi ntibigikunze kuko kuba dushimye gusangiza abakurikiza buri cya ibi bintu nuko nzi neza ko hari abantu babikumbura yego ubundi mu byukuri muri logique y'abantu bakumva ko ibintu by'amasengesho ari ibanga ariko niba umuntu akumbuye ibihe nk'ibi nawe nubona iki cyigisho ushobora kwicara iwawe ukicara natwe tugafatanya turirimbye ukaririmba dusoma ijambo ry'Imana ukarisoma nagana n'abapasiteri nkunda kukibabaza inshuro nyinshi nyongana n'umupasiteri benshi nabaza nti uyu munsi mu itorero uyoboye Petero aje cyangwa Paulo n'abandi bantu bano dufata nk'abera muri bibiri baje iwanyu mu itorero mwabakira barambira ngo benshi barambira ngo twabafata nk'abakristo bakabye ibintu byo gukiranuka cyane kuko ntabwo Paulo yakwemera kuyoborwa n'umupasiteri w'umudivorce nuko cyangwa kabisa ntiyakwemera kubwirizwa yego n'umuntu rugo rwananiye kandi ayo bayitorero ntiyabyemera yego ariko ate hejuru mwahita mumushyira hanze icyo gikomeye bakongeraga kuri rero nifuza ko dusenga tutarasenga kankubwire Imana iguha umugisha haleluya Imana iguha umugisha maze iminsi ibiri uyu munsi wa kabiri sinoshere umunsi wa kabiri nagize yishurirwa mugabo mwene data Imana irambwira ngo najye kubona mbona uruzi runini rusa na yanza niba warayibonye ku isi ngo ni nka Nyabarongo mbona abantu b'Imana barwigaraguramo bagara ku nkombe zarwo ndabahamagara ndabwira ngo muvemo iki kinyoge cyo koga amazi ameze barimo bayoga ngibabwira nabwira ngo ni muhunge dore aho muri muzarimbuka ni muhunge nahise mbyuka mbibwira umudamu nari mubwira ngo ati mbonye ibintu bikomeye ndangije ngira aho mbivuga mbona abayobozi b'amatorero atandukanye sinzi sinigeze menya ngo naba naba nabo barimo barabyoga ndavuga ngo mana bisobanure mana irambwira ngo nimbwira abantu ngo agakiza si ukubatizwa mu mazi menshi nangwa mu mazi yo kugahanga hoya agakiza ni abantu nibamenye imibatizo iyo ariyo numva arambwira ngo imibatizo nibi umubatizo wa Yohana n'uwa Yesu abantu babatijwe umubatizo wa Yesu nibo bazabona ubwami bw'Imana amen kamara kumbwira ayo magambo ndabwira ngo none gute aba bantu mbona kumbwe ko bari abakozi b'Imana bari muri aya mazi irambwira ngo reba ruguru ngo amaso yanjye barahishure ngo mbona ndengeje amaso umusozi ngera mu bundi ngo mbona isuri kukumbukanya amabuye n'iswayo n'ibiti byaguye muri iyo suri ariko kukumbukanya irazi birenza kuri byaba nuko isuri ikimara kubarengera narabibonye ko rurenge abantu bari imbere yabona arebaga mpita ndabwira ngo ubwo mwanze guhunga njyewe reka mpunga ngo mbona simbutse umugenda wa mbere umuntu asimbutse wa kabiri ngo gisimbuke wa gatatu ngo umuntu ngo ngudore inzira ngo ngese imbere yaho yambwiye ngo inzira ni ibiri ngo mpasanga umuntu arambwira ngo nyura ngo ngiye kuhanyu ngo ngira amacenga numva umuntu arambwiye ngo buri kubwiye ngo reba ngo nitegereze mu nkarisi nyege nta nzira yawe numva arambwira ngo uwo ni umushura ungana n'ibyo uvuze na bimwe bintu uvuze ngo tageti ya wa muntu barashe ufite imbunda amurutse ngiye kumva numva umuntu arambwira ngo uwo mwana uwo muntu ubonye aguhitana hirya ashaka kukujyana arambwira ngo ashaka ko bakwambura ibyo wari ufite aho ngaho ngo ako kanya kibimbwira mpita ndahinduka ndagaruka ngo mpinduke ngigaruka arambwira ngo
satura mwa numva umuntu arambwiye ngo no mu byo namwe ubwanyu mukora mugira amakenga namwe ubwanyu ibyo mukora mugira amakenga dusenge musenge ninginga imana ibane namwe umunsi wo kuva mu nzu uzave mu nzu imana ivuganye nawe n'umunsi wo kujya ku kazi uzajya ku kazi imana ivuganye nawe numva ndamubaza ngo none se nzagira amakenga gute numva umuntu arambwiye ngo nabo bibwira ko bahagaze nicyo jambo yasambwiye ngo nabo bibwira ko bahagaze ubabwire bagira amakenga uburyo bagenda kuko bashobora kureba na ibyo bibwiraga ko ari amahoro bikazababera bibi ndakanguka ngo nkanguke nkangukana ijambo mva ngo mana nakora iki nicyo kintu nagarukanye kugwa ngo mana nakora iki ariko icyo gukora nise nkibona ntabyitse mu gitondo nirirwa ha maze kuhirirwa ariko bigeze kumugoro wanjye gusenga gusenga njya kubwira imana iby'umubabaro niba ari kibya kingora njyewe sinjya mbabazwa n'ibibazo byanjye njyenyine afurika ngwize ukuri ngira ikintu kimba mu mugabo turaziranye ni gake yigeze yumva asengera ibyifuzo by'iwanjye oya keshi njyewe imana inyereka ibintu byo hejuru bikomeye bikantera umubabaro nkajya gusenga ese mpaguruka njya gusenga imana ariko ngira ihishurirwa rya karibwa ngo mbona umuntu acanye igicaniro cy'umuriro munini cyane numva arambwiye ngo uwo muriro ushanye abasagira amahirwe uzabageraho abasagira amahirwe umuriro uzabageraho numva ko uwo muriro usobanura imbaraga z'imana zizabana n'abantu b'imana imari gakorana na imirimo n'ibitangaza ibyo bavuze ndabyibuka maze kubyibuka numva ko ari ibintu bidasanzwe imana ivuze ariko hari ikintu kidasanzwe imana yambwiye muri kuno kwezi ubwo twa turi muri corona hari abantu nabibwiye babizi imana mbwiye amagambo akomeye ngira ubwoba yarambwiye ngo ningende mbwira abantu ngo ko umuntu muzima nkumeka nk'uko turebana nge namwe yarambwiye ngo nimbwire abantu ngo umuzima bajije wapfuye ngo umuzima bajije wapfuye aramubaza ngo warihuse gupfa urumva ijambo yambwiye ukuntu rikomeye yarambwiye ngo bwira abantu ngo umuzima abwiye wapfuye ngo warihuse gupfa ntacyo wabonye icyo kintu ntacyumva undi umuzima aramusubiza wapfa aramusubiza ngo wowe se wabonye ibyo bintu ubonye ni iki bikwigishije urumva ari ikintu gikomeye kidasanzwe ni iki ibintu wabonye ko njye napfuye bigaragara ko njye napfuye koko nta kintu ndabona wowe wabonye ibi wabonye ni iki byakwigishije yashakaga kuvuga iki yashaka kuvuga ngo umuntu wese ufite amaso areba akagira n'amatwi yumva ni igice ibihe duciyemo bimwigishije byaba mu gushaka imana nangwa byaba mu by'ubuzima bw'iminsi yose ni igiti bimwigishije icyambere abantu baraye aba hari abantu baraye batariye kubera korona hari abantu batari bafite uburyo bajya gusenga kubera korona ibyo byose yifatanyije na bimwe imana yakweretse bifite ikintu bigize gute bivuze ni iki byigishije abantu niba abantu barasengaga inshuro nyinshi bahamagara abandi ngo babe mu iteraniro noneho bakaba bageze mu bihe batajya mu iteraniro ni igiki bibigishije ni igiki ibyigishije abantu ese noneho habonetse okazi andi mahirwe yo kongera abantu bakajya mu cyumba cy'amasengesho abantu bakizwa abantu basenga abantu bakongera bakabana n'imana icyo ni ikibazo njye nawe ndetse n'abazatwumva bakwiriye kongera kugira gute kwibaza ni ikintu bakwiriye kuzongera kwibaza ariko numva nababwira ngo nibashire ikinya ubwo baburangire basenga imana kuko byanga bikunda kristo ari hafi kuza itorero ari hafi gutaha pafi nubwo abantu batabibona bari mu bindi bintu bahugiyemo ariko itorero ari hafi gutaha niba yohana ibyashuro yaravuga ngo hanze hazahera imbwa n'abarosi nakunda kureshya n'abasambana n'abakunda bakabikora turi kugendana icyo si ikibazo uyu munsi hakaba hakiri abantu basambana baba mu nzu y'imana hakaba hariho abantu biba baba mu nzu y'imana hakabamo n'abantu batizera ko imana ikora imirimo n'ibitangaza kitanavuga kandi ba mu nzu y'iki y'imana uyu munsi sinyamagara ku madini
ngo njye wasengera muri iri ngo kana gasengera muri ririya ngo rakasengera muri riri oya ntaryo Yesu yasiza ashinze icyo ndera nuko abantu bwa umwe kugitice arara amenya ese imbanda yima iramutsivuse nayo icyo cyo cyabo cyambere kugira ngo batasakorwa n'isoni niba ari ikintu cyangwa ntinyi nuko uzakorwa n'isoni mu maso y'Imana hari ibintu Manuel yashoboye hari ibintu Pafiri yashoboye mamisire hari ibintu yashoboye njye bikananya twaragendanaga nawe nicyo kimwumva cyari ikintu kintu isoni ni kandi niko bimeze giteye isoni kuzabona ibintu mwanesheje njye wabyaranganye kandi twaragendanaga twarandakoranaga umurimo w'Imana ngasanga njye byarananiye ni mwarabinesheje ese gucimiza ishapo ry'Imana ndarikunda ndarikunda ku buryo bukomeye ntabona ikintu ndisubiza bibiliya yaravuze ngo umuntu wese uko Imana yamuhaye uko ashoboye nari bikuye mu butumwa bw'ubwanditswe na Matayo ku gice cya 25 kuri umuntu aratarwa haya bagaragube itenariya amatarano akabwira ngo nibagende bajye kuyacuruza uwo bahaye imwe niko yanganaga oya umuntu bahaye iterade imwe niko yanganaga niyo yari ashoboye gutwa ariko kubera kurebesha amaso atabona aravuga ngo shebuja ngo yari umunyamwaga ngo asaruriye by'akabi bya ariko n'uyu munsi abantu babwira Imana ko ari umunyamwaga ngo biratugora ngo idusaba amafaranga oraya nyumva Imana iha umuntu ibintu bingana n'uko ashoboye uwo bahaye eshanu guci yafashe itera nk'eshanu ari wo munsi uremereye witera nk'eshanu akaba ngo eshanu urazigendeje databuja nini zinahoba databuja zamubwira ko nagerageje uko nyarigize gute narishoboye akaguruka itera nk'eziwe eshanu yamara kuzakurukana akazijyana pati urambwira iki ku muhabwo ko itera nk'eshanu akazijyana yemera ngo zizunguka naga zizahombe akazijyana wowe waguha imwe ikakunanira abantu bakwiye guhumuka hari umuntu uzi ngo ubu njye nawe twicaye aha ngo ni twebwe abakozi b'Imana gusa oya umuntu wese ni umukozi w'Imana nakora ibintu bingana n'uko umutima wo kwizera kwe kungana apfa kubikora bitarimo kuriganya bitarimo ikinyoma akabikora zigakorera Imana umuntu wese azakora asaba akorera Imana wosumu undi babuhebyiri avuga ngo kuko nawe eshanu utazi basha ebyiri urazishoboye parasima nawe ebyiri arazijyana ebyiri zabyaye izindi ebyiri ubwo zari zibaye enye ubwo imwe agira intege nke arayitaba icya mbere ni ukutizera ko ibyo bintu shebuja yabahaye bashobora kubikoresha bikagira inyungu ni iki bivuga dukwiye kuva mu bintu byo kurebana ngo kanaka se buriya arasenga oya imanza tuzireke ahubwo umuntu abe umukristo abe umukristo ku kigiti agakiza ni ikinege nta mukuru wako kagira ikizabikubwa no kutakaraga umwana wawe ntiwakaraga umugore mu bana ntiwakaraga umuvandimwe wavuka mu muryango w'abantu ijana wo ubwawe ku cyabo gite akari ukagira kuko nta mukuru wako kagira agakiza nako umuntu ku giti cye kandi niba ari akawe rera kucishijwe koko ugendane na Yesu ureke kwitwaza ibitabo gusa niba abantu baduhamagara bakatubwira ngo mudusengere Imana ntidukwiye kubabwira ngo turabasengera gusa no kubabwira ngo namwe ubwanyu mufate ibihe mushake iki Imana bashaka Imana kuko Imana umuntu wese uyishatse agira ate arayibona uyu munsi nabyutse mbwira abantu twaganiraga mu gitondo ku ijambo ry'Imana nababwiye ngo Imana uko ingana ni iy'abantu bose si iy'umuntu umwe si wa bugingo gusa oya si nyapafiri oya Imana ni iy'abantu bose ariko ishaka kimwe ko umuntu ujya gushaka Imana abanza akava mu bidatunganye icyo ryo cya mbere kibanza yamara kuva mu bidatunganye akabona gusenga Imana kandi nayisenga izagera gute izamwumva kandi nimwumva izakora imirimo n'ibiki ibitangaza Vanessa nta kintu Imana ishaka
njye narindimo ntangazwa na yo magambo mu butumwa bwizwa bwanditswe na Yohana nahasanze amagambo akomeye ku gice cyaho cy'acenda hateye gutinya ni ikiganiro nk'iki dufitanye bavuye kambwizwa ni ngombwa ko tugirana ikiganiro ni ngombwa timusigira mugira ubwoba turi kugirana ikiganiro na Yesu yagiranye n'abigishwa ikiganiro babonye impumyi babonye impumyi abigishwa be Yohana mu butumwa bwiza ku gice cy'acenda babonye impumyi baricara barahagarara umwe abwira mugenzi we tuganire aba uyu iyi impumyi guhuma kwayo ni ababyeyi babiteye nangwa ni iyi impumyi yakoze ijyaha n'ababyeyi be barabikoze Yesu arabaganiriza aya magambo afite icyo avuga aya afite icyo avuga tuganire arabaganiriza abwira ngo munyumve neza haleluya ukeneye gutangirwa ubuhamya n'Imana kandi dukwiye gukorera Imana by'uko turi kumwe namwe oya dukwiye gukorera Imana turi twenyine mwadusanga mugasanga dukorera Imana kandi uko mwadusize mugasanga ariko tukiri mu buntu bw'Imana pafika ubwisukuri usirinde ko igihe cyazaguhindura kikagutwarira iby'Imana yakuvuzeho nibyo bihenze kurusha ibyo wabona muri iyi si ibyo by'Imana yakuvuzeho abangaba baganiraga kuri Yesu nako baganiraga ku mpumyi bashaka kumenya icyo Yesu avuga kuri iyi mpumyi nicyo bashakaga biteke harya abadata ari n'ubwa mbere bari babonye impumyi ariko kuko bari bari kumwe na Yesu kuko bari bari kumwe na Yesu bayiganira niyo mpamvu twa kugira ikiganiro tukaganira kuri aya magambo y'Imana tukanaganira no ku mayerekwa twagiye duhishurirwa kugira ngo ntuzabyumva ari iki Imana yamuvuzeho nawe azamye ko ibyo Imana yavuze nawe bimuriho kandi Imana baramubwira ngo uyu rero nta cyaha yakoze ubwo ni ubuhamya Yesu atangiye impumyi uyu iyi mpumyi nta cyaha yigeze igira gute ikora abantu barakwiriye kugaba ku cyabo giti umutima utabashinja ibyaha ariko niba umuntu akora ibyaha umutima ukamushinja ukabwira ngo nubwo ubirengejeho urabeshye nubwo ubirengejeho uriba nubwo ubirengejeho uraboga urengejeho uvuga nabi nubwo ubirengejeho nta rukundo ugira nubwo ubirengejeho ushaka ko Imana ivugana nawe nta rukundo ugira icyo gihe umutima pavi kakubwira ukuri turi inshuti urabizi turakundana turanasengana nta cyadutandukanya n'urukundo rwa Kristo ntacyo niko Paul avuga ngo si ibyago si amakuba si urupfu aha nta gihano cyadutandukanya n'urukundo rwa Kristo ariko reka nkubwize ukuri niba wowe uje kundeba umutima ukubwira ngo nubwo ugiye kure batangira uramwaka nubwo ugiye kureba Danyeli uramwanga uravunikira ubusa kuko abantu bazabona ikiganiro birangiye ariko njye nawe umunsi tuzatandukana umwuka uzatandukana n'umubiri twambaye nibwo tuzabona ko yakoreye iki Imana dukwira gukora imirimo myiza yacu n'urukundo rw'Imana rugendera muri twebwe iyi mpumyi Yesu ayitangira ubuhamya arangije kugira ngo abigishwa batagenda bakondanye ababyeyi habwa ngo nabo ababyeyi kumubareba ntacyo bigeze bakora nta cyaha bigeze bagira bate bakora ahubwo njyewe nkiri mu isi ndi umuco w'isi cya mbere cya kabiri aravuga ngo kandi icyo kirenze ko ndi umuco w'isi nkwiriye gukora imirimo yuwantumye hakiri ku manywa murahirwa uyu munsi murahirwa kuko mukoreye Imana mu gihe abantu bacecetse akacyo murukoramo Imana murahirwa mubikora mwikuye mu mitima yanyu mukunze muyobowe n'umwuka cyambere ni ingororano icyambere pafi kabwiza ukuri njyaba ndamutse ntazabona ubugingo byahagarara ibintu byose uyu munsi Imana yanyeza ngataha niki se nari gukora mwiza isi ni kiba yibonyemo gishimishije cyatuma umuntu avuga isi arayikunze igihe cyo kigirimo ni igiki umuntu agira ijambo agakomera akababara akabigitangaza ariko iyo umwuka umurangiye mu cyubahiro yari afite barajyana ni ko umwanditsi wa Zaburi yanditse ngo birangirana n'icyubahiro cye hatangira impumyi Yesu ayitangira ubuhamya hatangira n'ababyeyi be avuga ngo noneho rero kuri gukora imirimo y'uwahumye hakiri ku mabo butari ako kandi ngo akira amacandwe abatobesha ko ngo agasiga ku maso
aramugira ngo ihute keserwa kuciden aha bisobanurwa ngo uwa yaratumye nima uwa yaratumye nimana nyebwe muza hano nange kuko mwabutumye nima kugira ngo tuvuge iby'Imana nta kindi kibagenze iyo tuza kwa iyo muza gusanga twara ababoso twara abagure nk'imodoka tukaba imodoka muzaje mugenda bwo ngiye kugenda n'amakuru nanga mwateza amamoto ukagenda mwumva muguwe neza ariko kuko ari Imana yabato ntimwinuba ninube mutese gute kandi ari Imana yabato ntimwakwinuba ari Imana yabato cyumva korera shebusha ni buzobana no kumuhemba muzi ko shobusha azabahemba icyambere ngorora ngo amaze gutoba konda bwa ngogiye ndujye kuyuhagira ngo garuka rera pafi tugira kugira ikiganiro abantu bameba babagakumbura Imana tudugwa kugira ikiganiro abantu barabandi bakumbura Imana birutwa nuko byahagarara uwo munsi abamurebaga sabiriza waduhaye atabona barabashije ngo niwe cyangwa pwi siwe bamwete asa nawe asa nawe fata iyo shusho asa nawe abandi abandi kuko bate yahuye na Yesu pwi yahuye na Yesu iyo umuntu ahuye na Yesu arahinduka ni gute abantu batubwira ngo ni abakozi bima badashobora guhinduka ingeso zabo zidashobora guhinduka ni gute reka nkubwize ukuri imigihe twabonaniye njye nawe uza kuba utari umukozi w'Imana ntatuvugana nanjye twari kuvugana iki nkujyana hehe ko wari kuba aho wageze hari ko haramaze kuguhindura nti nari kukujyana kuko bavuze ngo umuntu anoshe kuri wa muneke umuntu yanoshaka yagaruka agakozaho urima kumva ni isukari arwana nawo kujya kuburya ariko ntawurye agahura arike kujya wa muneke kandi ntagere gute ntawugere uko ni kwa bantu imizi abantu barimo abantu bameze batyo basogongeye iby'Imana bamenye ko Imana iryoha bamenye ko Imana ivuga babandi imirimo y'Imana barahindukira bumva bakorera Imana ariko uyu munsi nta bushobozi babona ntaho babukura babukura hehe babukura he ko bari barafite ibyo kubona imbaraga z'amasengesho bakajya badusuzugurira mu cyumba bakajya bavuga ngo bari ngo niko kazi ngo burango wabonye akazi ngo ntibabe Kigali ntitwahaba turabyemera ko tutahaba kuko n'ubundi si iwacu n'usoro byakozwe n'intumwa zakubwira ngo intumwa zabaga mu myobo no mu mihono manga zitaku n'isitari yemera ko zigira gute zigibamo zibera mu myobo n'imihono manga koko nibyo ntitwaba Kigali turabyemera ko tutahaba ariko hamwe n'umwami wacu hamwe n'Imana hamwe na Data wa twese ntacyo tuzabura haragishe haratanga ubuhamya abagabo baragaruka rwango rwose abo mugabo papi abo mugabo bamisiraho abo mugabo arahagarara abo mugabo aravuga ngo mujye umve neza ni njyewe wasabirizaga ariko kuko yahuye na Yesu ibintu byahindutse abantu bakwiye guhura na Yesu Yesu akababaramo inkamba z'ubushinya Yesu akababaramo uburakari Yesu akababaramo inzika Yesu akabakuramo ibyo bintu byose bibizingiraho bituma Yesu atabana ikabavaho impumyi ihumutse igarutse barayibaza ngo niwe nawe ati njyewe kuko yahuye na Yesu hari ibintu byahindutse yahuye na Yesu arahinduka turi mu masengesho mwihanganire twari mu masengesho kandi kuvuga byo twarabihawe mu byacu na Yesu wabiduhaye tumbirakwiriye ku muntu wese amenya ahantu ahagaze yamara kureba ahagaze ahantu yazatembanwa akabivamo akagaruka amazi akiri bugufiya atararenga inkombe akagarukira Imana agahendahenda Imana ikamugirira ubuntu yaba atari ibyo bizarenga inkomba buraho yereke kuko isi iranyerera Yesu amutangira ubuhamya ibyo yabibaye sawa aho muri impumyi ababazaga ibibazo byabirarangiye ntiwashaka kuba gusengera umwinzoga ukaba nk'umusazi ngo bagusenge isengero se rizaca niho rizanyu Yesu yabashije umugore umwe, haragaga umwana w'umukobwa ararwaye. Yesu aramubwira.
mugira ngo ntega amatwi ni mutumwa bwiza biri aramugira ngo ibyo kurya byabana no kubigabura inguru ngo nyamara ngimbwa nasozi imbwa ngimbwa z'ibyo tuvuga cyatuvuye kwa abashebuja uwo mugore yakoze Yesu ku mutima Yesu amuvuze ukuri ko yaravuga ngo habana mu bayuda sinda abantu bafite kwizera kungana no kuyu mugore gumus haleluya amen harabo rufite kwizera kungana gutyo abantu bakwiye kuva mu bintu barimo by'ibigare bakareka ibigare bagashaka imana kuko ishatse ayibona uyu mugabo iyi mpumenye ntiyari izi ko umunsi uhure na Yesu haleluya amen uwo munsi ntiyari azi ko ari buhure na Yesu dukwiye kuba iminsi yose turi maso kugira ngo Yesu na nasa azasange turi maso ni amagambo menshi munyihanganire ni ikiganiro cyatumye ngira imbaraga numva nyine kuvuga byo urabizi Imana yabiduhaye numva nyine nshaka guca kuri ayo magambo yose nacyo n'umwuka yazanye dukwiriye kuba maso muri iki gihe kitoroshye bene da n'abandi bantu muzahura no muzababwire ngo si bo bugingo yaravuze ngo tube maso kuko ubwami bw'Imana bugegereje itoro riri hafi gutaha mutazasiga harya abazajya bajya bagira ngo itoro na ADPR itoro ni kiliziya gatulika itoro ni za imitembo nangwa bakagira ngo itorero n'aba n'amacaca atandukanye oya itorero ni umugeni wa Kristo uhishwe mu ibanga haleluya uhishwe mu ibanga ry'umwuka niwe mbavuse uwo ari hafi gutaha niba rero ari hafi gutaha abantu nibabe maso kandi bitegure gutaha ndabakunda igituma bakunda nawe ni w'ubukristo uri abakristo beza kandi Imana izabakomereze Yesu yatumye hano narahageze ndakomera aravuga ngo nta cyaha igeze akora mukwiye kugenda Imana itababona mu ibyaha mukwiye kugenda Imana itababona mu imanza mukwiye kugenda muvuga ngo tujye gukorera Imana bikunze dukoreye Imana bitanakunze dukoreye iki Imana nuko mugomba gukorera Imana mutitaye kubabareba kubavuga nta muntu wagumuvuga munyumve nta muntu wagumuvuga nta muntu waburi ntambara nta guhari umuntu wese agira intambara agira umuvuga akagira intambara ariko iyo twebwe tubishyize imbere mu maboko y'Uwiteka bigenda neza Yesu abantu umugisha twacyari mu kiganiro no gusenga tugiye gusengera iki twari turi ku kiganiro kivuga ngo twari turi kuganira ku bintu byerekanwe mbabwira ukuntu nabonye uruzi rushaka guhitana abantu niho twari turi ruhitana abantu ntababwiye ngo baveyo baranga bashaka kuba mu isi rwa ruzi rusobanura isi kandi iranyerera isi irica bafite isi irica cyo umuntu abaye mu isi cyane ubugingo buratakara kandi abantu babuze ubugingo babatakaje indangagaciro ariko dukwiye kuba maso tukaburwa n'umwuka wera Imana yajya ivuga tukumvikira Imana yavuganye natwe twaraheza tukaba maso tukabirinda shaka kugira Matayo yaranditse ku gice cya 25 umurongo uhera hasi cy'abakobwa 10 ariko ngo ni uko mube maso ngo kuko mutazi umunsi n'igihe cyangwa igihe ntituzi umunsi cyangwa igihe dukwiye kureba icyo turi cyo tukigizwe n'umwanya twari twarahaye Imana ibintu mvuze muranyumvishije icyo turi cyo uyu munsi tukigizwe n'umwanya twari twarahaye Imana nidukomeza guha Imana umwanya tuzagera kure nitunataha tuzataha dufite ingororano ingorane no kuba muri iyi si ukayibura nk'umuntu nk'uwo twahuriyemo nawo ntuzajya mu bwami bw'Imana byaba bibabaje kurusha ibindi bintu byose byabayeho na Yesu urabandira umugisha tusangire hanyuma abantu bakurikiza muri iki muri kano kanya turi gusenga turimo turasenga ariko tugiye gusengera icyifuzo yego numvishe mu kabara yashyize ku mutima wanjye cyo kuririra baguye yego tugiye kuririra harakora cyo kuririra bavuga ngo hemburu umurimo wawe mani kumwisi dukurura cyane abajyaga bariri ritorero satani yamaze kubata hemburu
Mana, Emuru Muri Moa, we Mana, Uri Sindu Muru Ramirane, Awajaga Bari. Yewe mwene data uzukubikiranye utarizwe ukizwa yo biva niyo rijya. Ukizwa n'ubundi buzima. Yaba abantu babyumvaga. Gukizwa n'ubundi buzima. Ese abasazi naganira hari ikiganiro nakoresheje umuntu w'umusazi. Wahoze ari umusazi muzakireya kuri Zaburi. Yego. Namubajije nti ko wasazi. Tubwire tugize amahirwe yo kubana n'umuntu wasaze yego akabivamo uyu munsi akaba ari muzima yego tubwire ubuzima bw'abasazi none yatubwire ubuzima bw'abasazi bitasanga ikibazo cy'abarokore nago ibyo bintu babyumva yego we yaratubwiye ngo yarasaze hanyuma akabaho mu isi y'abasazi yego isi y'abantu bazima ntibamenye ibintu harimo yego mu isi y'ubusazi agatozwa gukina umupira yaza mu isi y'abantu agakina amakipe akomeye harimo nakina mu mashampiyona akomeye muri bihugu by'iwacu mu Rwanda no mu Burundi nibabara unyumvira ibyo bintu wemba mu isi y'ubusazi ibintu by'ibigini byamwigishaga gukina bikamwigishiriza mu irimi yego hanyuma bikamubwira ngo arajye mu myitozo mu gukina n'abantu noneho avane bya bintu yize mu busazi abikinane n'abantu yarakinnye mu makipe akomeye arayivuga nuko ntari kujya kuyavuga hano nazaserana abanyirayo bazagikurikije ikiganiro kwiza buri kiriho hanyuma yabashaga kuba ari mu bantu ayo majwi akamubwira agakora ibyo wakaba ari kugana n'andi majwi ari mu yindi si abamubonana mu isi y'umubiri ntibumva ibyo ari byo n'ibyo arimo ari no mvuga ngo ari umusazi no gukizwa tuva muri iyi si iri cosmological iyi si igengwa n'ama physical laws iyi si ifite sinzi uko mbivuga mu kiro iyi si y'ubutaka iyi si mutuboneramo iyo umuntu akijijwe ayivamo ukajya mubona pamfiri w'umubiri hano ariko afite undi pamfiri yego Alleluia! Adama! Alleluia! Alleluia! Ujamni soko, imani kamugira ngo ah yara nuhai. Yego. Ujamri restaurant ngo yiryemo yinuyiryemo. Yego. Ujya kugura imyenda akavuga ngo iyi ntuka yambare, iyi yambare. Yego. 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 Alleluia! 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 Niki gati kitamo cy'abarewi nahoze nyiganaho n'umugore wanje. Kwasanze hari kwafe nyogoshere imana yabuzaga batambye kwiyogoshesha yego n'abarokore mwe niba muzi ko mushaka gukizwa koko mukagira ku cyo kwita gakiza muzi gitabo cy'abatambye yego kuko bibirira turi ngo twebwe turi abatambye mu bwami bwa Kristo yego niba mushaka kubona ukuntu ibintu byo gukizwa bigoye atari n'ibintu byo gukinisha muzare buzima bw'abatambye babagamo yego muzare buzima batambye bari bategetswe kubamo nibwo muzabona ibyo gukizwa byari byo uwavuga ibi bintu ikintu kimbabaza nuko nyine ibi bintu abarokore barabyumva hanyuma baga buradanye ari bintu yavuze ngo muri rayerekwa ry'uramugezi waje kuvuga ngo undi muntu arakuyobya ntabwo abantu babyumva iyi Imana tuvugana nayo hari n'umwanzi wayo nawe uvugira muri iyo si kandi nyumva kakangasubire uwo muntu yarambwiye ngo ngwino nkwereka aho uri bucikire ngo uhabwe ngikuriye ikirenge kimwe ntararenga icya kabiri mukurikiye ari imbere yanjye kuko n'uwakubwiraga nawe yakubwiraga n'undi araje akubwiye yego inyuma yanjye hato kuri mwarambwiye ngo warakuyobeje itegereze urabe imbere yawe mbona hari wasenyenge n'urushinge rutanyuramo
arambira ngo wakujyanye inyuma ngo bakwambure ibyo wawufi uwo numujura akimara kumbira ngo yaragiye kunyambura ngo ibyo nari mfite bijyane mba ndahindukiye nkigaruka simutse wa bresi simutse wa kare babonye inzara ndacika n'uburambwe ngabo ngabo basarimbuka basagwa muri iryo rimbukiro n'isi nayisi pinyere isiranyerera nta hantu ifatiye iyo abagabantu ibintu babyumvaga abagezwe ariyo abyumva nkubwo icyatumye ntagenda ngo umuntu anjyane nuko byanga bikunda n'inagize imana yari yashaka kunyereka ikintu uko isigiye kumerera abantu iyi si y'umwuka tubamo dukirizwamo mwisi ituma ibintu biryohera abandi bitaturyohera kandi tubizi neza ko biraryoshye yego nta kindi ndi gutekereza kuri icyo kintu nagiye kubona ikintu kimeze nka esitarasiyo kinje imbere umuntu wese agira uko yerekwa nabonye umuntu muri uyu muhanda uva mu gatenga uza Nyabugogo urarari kaburimbo mbona umuntu ameze nk'uri guca muri kaburimbo ni kaburimbo nyine ariko nkabona waragendesha urubavu yego akikira urabona iyo tugenda twese tugenda gutya imbere hanyuma kugendesha urubavu ngo ni ukugenda gutya ukikira gutya ku buryo nyine kuko igiye gutya bisaba ko ari hanini iyo haba hatoye rero ugendesha urubavu kugira ngo ucemo mbona uwo muntu aragenda yihatahata kandi ari muri kaburimbo kaburimbo ni nini ntabwo umuntu yagenda ngo ayuzure ariko we aragenda mu kayira gato kandi muri kaburimbo nitegereje mbona harimo inzira ebyiri uwo muntu afite inzira yaca bwihariye hakaba na kaburimbo hanyuma abantu benshi rero babonaga kaburimbo babonaga ko ari kugera muri kaburimbo kumbi uwo muntu afite inzira iharuyemo iri kuri kaburimbo imufunganya ahantu hose itamwemerera kwisanzura noneho abantu akamwita umusazi kandi akuze uri muzima kaburimbo rero ukuntu ingana urihotagura inzira ku banyantwari uri muri kaburimbo ikintu cyose kuntera ubwoba kuri icyo kintu uko bamuganirizaga baje gukangura ibitekerezo bye hanyuma ibitekerezo bye bikangutse ya nzira yaboneshaga ibindi bitekerezo bisinziriye ibitekerezo bisinziriye hari indi nzira ibindi bitekerezo byakoraga usobanura urabyumva gusinzira kwa pamfiro mu mubiri gukangura pamfiro mu mwuka hanyuma gukangura kwa pamfiro mu mubiri uwo mu mwuka arasinzira sasa uwo mu mwuka yararebaga akabona inzira afunganye ndetse aragenda agongana ameze nk'uko hanyuma bakora ibishoboka byose bakangura pamfiri muzima reka nkoresheje urugero pamfiri wo mu mubiri arakanguka uwo mwuka ahita asinzira wa muntu ya nzira yamuhutanyaga barayibura nawe ubwo arayibura nawe arayibura yego atangira kumva freedom yumva freedom atangiye guca umuhanda neza nta kibazo ariko wa muntu w'imbere ahita apfa yego wa muntu w'imbere arapfa yego mwabarokoremye gukirizwa muri ino si bidusaba ko tugendera mu yindi nzira yashushanyijwe nubwo ishobora kuba yarashushanyijwe muri ino nzira abandi bantu babaho yego inzira twashushanyirijwe itwemerera gushaka no kubyara itwemerera kurambagiza no gutereta ariko muri iyo nzira nubwo iyo nzira yo gutereta yashushanyijwe n'abandi bantu bose ariko twebwe inzira dutereteramo irafunganye hari igitatwemerera mu kubaka ingo kwacu inzira yacu nubwo abantu babona ko ari kaburimbo nyine kaburimbo abantu bose barubaka ibyo abagore bashaka abagabo babagabo barabyara ariko gukizwa harimo indi nzira ibonwa n'undi muntu abandi bose batabona ikibazo rero ni ugusanga umuntu ari umurokore agenda muri ya nzira y'urushako y'igihogere yego ni ingorane ibintu twabwiriza kubera ko imyuka y'imana aba muri twebwe twatinda ariko reka dusenga tugiye gusengera ibi byifuzo yewe mwene data ese ni wahoze urashisha amorotse none byararangiye wagaruka ku rufatiro kuko imana kicaye ku ntebe y'imbabazi yego ese niwe wari ufite radiyo none uyu munsi ntuhurukane amakuru y'iyo radiyo wagaruka ku rufatiro ese waba ari wowe wari uyoboye urugamba yego byashoboka haracyari ibyiringiro ko wagaruka kuko nicyo cyatumye Yesu Kristo aza mu isi tugiye gusengera aba bantu bakoreshaga ibi bikoresho cyangwa ibi byiciro bine by'aba bantu ndetse kandi tunasengere itorero ryose muri rusange kuko twasanze riri kwivuruguta muri uyu mugezi yego aba turirira n'aba bari barakijijwe
hanyuma dusengere n'abatagize bakizwa kuko nabwo nagahinda gakomeye iyo yumva ibi bintu tubivuga ntaga byumva ndetse ashobora no gushaka kubyumva ariko nyine ntibikundi aba bantu nabo tubasengere hanyuma nitumara kubasengera turasa tukuraho kamera niyongere kuza noneho bitume buri muntu wese akumbura ibi bintu iwa byiremere kuko iwa wabirema bigakunda namwe wanyu mwayiremo wanyu ushobora no kufite amahirwe warabyaye abana nk'icumi ibaze ko umuntu yarabyaye abana icumi ariko ntagira iteraniro riryoshye buri ubu si Imana guhera icyo abana icumi bangana buri yego koko ishobora kuba wowe nta rubyaro waguhaye ariko iyo Imana iba ari itorero ntibara nka kominote ahubwo iba ari itorero nk'umuntu ku giti cye wowe uri itorero rya Kristo rero wasenga Yesu akazamuka abana niba ufite umwanya urapfukamana natwe aho uri dusengane turirire itorero turirire n'abantu bari kurimbuka kuko abantu barimo bararimbuka kandi barimbuwe n'ibitaka barimbuje mwigire amateka kuko mu bintu byanteye agahinda kose nuko Imana ambaje ngo amateka bisire ubundi abigisha iki niko ntugandekanye konyine katurutse yego amateka bisirayeli atwigisha iki yego Aburahamu ntizongera kubaho byararangiye Nebukadineza umunsi ayibavanamo burya byari byarangiye kandi Imana yari yabahaye ubukazi yari yabahaye kuyibamo yari iyabo ariko noneho iri n'abanyafurira bababwira ati kugira ngo mbereke ko ndi seri iki gihugu nakibambura Ashuri yari azitera i Samariya irahagota itwara igice kinini cy'imiryango icumi ya Isirayeli kugira ngo Imana isigare bwiyibiri isigaye irabwira ati namwe nimwirinde ubwo ntwaye icumi namwe ibiri isigaye nayo ntibabyumva abahanuzi benshi barahanura ba Yesaya ba Yeremiya ba Ezekiyeli n'abandi benshi barahanura babwira bati mwakwirinze ko mureba Samariya yagiye yari imiryango icumi ya Isirayeli hasigaye tubiri wamurokorewe abandi baraguye urabibona nawe wanjye na nk'uko batagiye babahanuzi uzi mu bagiye guhanura kwawe se kurusha uko barushije ubuse babavuga ubutumwa bagiye ubarushije erega ntabwo bapfuye n'uyu munsi bari ariko bakiriho uwiteka bakurikira inyigisho za Balamu wakunze impiya n'ibiguzi byinshi bimutera kuvuma itorero twavuga byinshi ariko nawe yudusigaye irinde kuko na Isirayeli yaragiye cyaje kurangira nabo muri 600 gutyo Nebukadineza arabasenyera abajyana kandi kuva uwo munsi Nebukadineza yabasenye ntabwo Isirayeli izongera kubaho wapi byararangiye n'uyu munsi niyo mpamvu mwumva igice cyabo kinini ntabwo gituwe n'abisirayeli gituwe na Palestine cyane kandi ntabwo ari kimwe gituwe n'abandi barabo rero ibi bintu mwabarokore mwe Imana yavuganye nawe ko yaguha umugore n'umugabo n'abana yaguha viza yaguha ibiryo yakugira gute yavuze ko izaha niko zizi ibibi ujya uhora ubyibuka bigutera ubwoba Mana mu izina rya Yesu haleluya Uwiteka niryo zina ryawe bivuze ngo ntawakubyaye ntawakuremye ntugira itangiriro ntunagira iherezo niryo jambo wabwiye Mose uramubwira ngo nabwiye Aburahamu ndamubwira ngo ni Imana ishobora byose ariko wowe Mose nze kukubwira ikindi kintu kidasanzwe nitwa Uwiteka ujye n'umbwira Abisirayeli ngo Uwiteka yabantumyeho ndiho yabantumyeho ubwire Farawo ngo Uwiteka bisobanura ngo utagira itangiriro ntagire n'iherezo abantu barasaza abantu baba bariho uyu munsi bagakora ibintu by'ubutwari bagatigisisi bakayemeza ariko ntibakwemeza iminsi ariko wowe wenyine niwe ubasha kwemeza iminsi twibutse icyitegererezo cy'abayuda twibutse icyitegererezo cy'abisirayeli wabanye nabo ubabwira amasezerano menshi ubabwira ko urabona mu mahanga menshi kugira ngo bagukorere ndetse urabiyegereza urabaye ngo murabera nk'uko nange ndi uwera mujye muhora mwera ubabwira ibyo bagomba gukora n'ibyo batagomba gukora ariko ntibumvira izamu ryawe Mana we, Mana hari ibintu nibutse wabwiye Mose ngo nabwire Farawo ngo Isirayeli ni imfura yawe
ngo Israheli ni imfura yawe bityo rero kubera ko Farawo yababaje imfura yawe uzinci imfura ye uyu munsi abarokore benshi bapfuye bazize kutagira ubwenge bavuga ngo turi abana b'Imana twakiriye agakiza ngo ntabwo twagatakaza ngo hari icyo Uwiteka yatuvuzeho mwabarokore mwe mwavugaho byinshi ni mwanganya na Israheli kuko yabitse amasezerano igikomeye ni ukugaruka mukagarukira Imana Yesu yabwiye Kaperinawumu arabengo Kaperinawumu wenda kubwiza ukuri ko ku minsi w'urubanza itiro na Sodomu na Gomora bazahanwa igihano cyoroheje kuko ibyagukorewemo iby'amaso yawe yabonye yewe Kaperinawumu iyo tiro babibona ibyo tiro ibyumva iyo Sodomu na Gomora ibyumva bari kwihana bari kureka ingeso mbi zabo None uwiteka ariko barakore benshi bapfuye bishingikira nango Imana yavuganye nabo ariko birengagiza kiyavuganye nabo Mana baba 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 Mana yavuganye nabo Mana we baba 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 Renge rukoko bwawe renge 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 iyi mitima Ikusu mutima imitima ya mungi Mungeru yikaru iyi mitima ya chinti Iyi mitima yitwaje ngo yavuganye n'Imana Bagasubira inyuma mu mutima Tumahenda henda y'Imana Imana niba tabara Imana niba girire neza Imbabazi simba Abantu bavuye abantu bakoraga Imana Abantu barasenga Inasa y'Imana nimureho urukundo rw'Imana nirujyane nawe
kuma wadese na nishoro utujana na we mungendo se uje wicharana na waho yicaye hajavugana n'Imana kumanywa na nijoro muka weraje abana na we amuhishurira ibyo akwiye gukora uko wagendanaga na Dawidi abari kuzajya ugendana na we utugendana na we utumuhubwete kugwa haya Salomo utumuhubwete kugwa haya Yakobo Yoneba noze nimanda ayida kiribo meniri fodrara sika icyo nikivaho evida bonesire reba bene wacu barimo basambana barakoreraga imana tubingingi y'imana ku mushinya w'imana ubaveho imana ibakirira ubuntu bukomeye hoje ruhembure babagore bahanuraga hoje ruhembure babagabo basengeraga abandi hoje ruhembure babasore ni before the cinema yatawaya bonesire hoje rurengere bamwe bavuze ko bazakora Imana bagahiga imihigo bagowe barusha bikomeye bakabanga Imana nidutabara tuzayikorera bagera muri iyo nzira bakibagirwa abona bana basengeye ngo Imana yo mu ijuru niyongere ibagarukeho Imana nibasuri bagenderere Imana nibatabare bakorera Imana ku manywa na nijoro bongere basenge abantu babishaka nangwa batabishaka abo ngabo nabo bagarutseho bamwe bagukoreraga bakaba bacogoshwe n'ibigeragezo bagasubizwa inyuma n'ibihe abo tubingingi y'Imana kugira ngo bakugarukeho tutarabara sinema kugira ngo bakugarukeho maze bagukorere baragasawe zibando nabo mwuka wera w'Imana wowe ukora imirimo n'ibitangaza wowe unyeganye zibiri nk'imisosi wowe ugira icurema isite ubwoba n'igihe turasenze Imana ikora ibitangaza ngaza kugira ngo utabare isi maze niwayitabara ureba bari mu bagenda bapfa ureba ko apfa barimbutse wongera umware wabakizwa ugabanya umware wabarimbuka abo bagirira ubuntu imbaraga sawe yuyu siribora imbaraga sawe nizigenda gende mu mahanga yose zikore nk'imirimo n'ibitangaza abantu bakumbura ubwami bw'Imana imbaraga z'Uwiteka imirimo n'ibitangaza koreke abari ingumba babyare abari bashonje babona ibiryo abari bambaye ubusa bahage ababuza uko babaho babaho kandi ndasenze elalasire turi varasika ukora imirimo ndetse n'ibitangaza reka ngusaba ikintu hari abantu bumva bashaka gukizwa ariko bakabura uko bakizwa uyu munsi duhamagaye marayika Mikayeli umunyembaraga amanuke amanuke abajemo ajye kubarwanirira ajye kubabohora aho Satani yabasirikiye Imana nibabohore kuko abantu bose baremye mu ishusho y'ishobora byose duhamagaye Imana ikora imirimo ndetse n'ibitangaza waba wimura imisozi itabizi niko wabwiye Yobu wabwira ngo wimura imisozi itabizi ikagenda itabimenye abariko wimura ingoyi zababoshye abarwaye barwariye mu mariri yabo badafite shinge na rugero abona batura basengeye abarwariye ku mariri yabo abandi barwariye mu bitaro barwaye indwara zitandukanye abatura basengeye katotara boresire mu izina rya Yesu Kristo Imana nibatabare Imana nibagirire neza Imana nicize abarwaye abarwaye sida abarwaye diyabete abarwaye kanseri abarwaye imivuduko abarwaye amaraso abo bose tubingingiye data kugira ngo abatabare abagirire ubuntu ababohore ababoshwe nibabohoke abananiwe nibambara imbaraga izina rya Yesu Kristo dusengeye abayobozi b'uturere n'intara ab'imijyi ya Kigali ab'imirenge n'ab'umudugudu abo bose turabasengeye Imana nibarindisha amaboko yayo akomeye kandi unyemerere nkugirire nk'umugisha uyu munsi utumanurire nk'umugisha igihugu cyacu gihabwa umugisha abanyamahanga bari mu mahanga bahabwa umugisha Yesu Munyenasoreti turevara sinima ereberefone tuyusiri wifo turekendarafone tukanzwa mene kuwa turaguhenda henze Mana yo mu ijuru dusabye umubano n'ibindi bihugu dusabye umubano n'ibindi bihugu dusabye imibano n'ayandi mahanga dusabye
ndabasengeye pafire ndamusengeye nahaga umugisha n'Imana yeme ndamusengeye nahaga umugisha n'Imana Imana niwe umugisha kandi njyando sibintanye ndamwe sibirenge byabo Imana ziherekeze bajya bahabwa umugisha abazatera intambwe bakiye Imana izakora igitangaza kandi ntukegere na rimwe babura kubona ukoko kwawe Manuel ahabwa umugisha mama Isiraheli ahabwa umugisha koko ku Imana kubane nabo kandi Imana ya Isaka Imana ya Yakobo Imana ikiranuka Imana ivuga bikaba Imana irinda ijambo ryayo mama Isiraheli ndamusengeye Imana ni muha umugisha niyambara imbaraga ukoko ku Imana gukomeye uko ni kumugaragareho ni izina rya Yesu ineza ya data ukoko ku Uwiteka ikiganza cy'Imana Nikibanda mama Isiraheli yaramurirwa amaboko n'Imana imbaraga zishobora byose izo ni Imana nawe ndahabwa umugisha enima eteyabo yuyu siri wiri fo tuyu sebone mando eri wiri fo mwusu sisindi mbaraga akomeshwe n'Imana agukorere ku manywa yasena nijoro yacika intege ndangwa ngacokore torebo ne fore draye turagushimiye pe costa costa la yore to sinarya e doc me fome turagushimiye ngisinarya Yesu Kristo amen amen.